akwiye kugira imvugo y'ubukozi bw'ubumana. Umupasiteri agomba kugira indanga gaciro imuranga, agomba kugira amagambo meza. Reka ntangire mbaye ikaze kandi nongere mbabwire ngo mumeze mute, nizere ko ubuzima bwanyu bumeze neza kandi nizere ko aho muri hose mushima Imana. Njye mbabwira ngo nimba wabyutse ukumva birakunze ukagenda bikemera, hari benshi baryamye ntibabyuka, nawe jya ushima Imana. Aha nicaye i Remera, ndi ku Gitego hoteli, ni hoteli iri munsi ya control, ni hoteli babafitiye serivisi nziza zigiye zitandukanye bitewe n'ibyo ushaka. Bafitiye amasaro y'amakwe, babafitiye ibintu byinshi bitewe n'ibyo waba ukeneye byose, baragufasha rwose. Ubagane ubundi gahunda zibashe kugenda neza. Ndakwibutsa ngo ngewe ndi Emi nyawe, Imana y'amahoro ikomeze kubana namwe. Imbere yanjye rero ndi kumwe n'umupasiteri, ndi kumwe n'umutumirwa, tugiye kuganira. Bamuvuzeho ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ko yatandukanye n'umugore akajya Tanzania akajya kuraguza. Nifuje rero guhura nawe kugira ngo dutangire adusobanurire ukuntu bimeze muri no minsi abakozi b'Imana ku mbuga nkoranyambaga n'umuriro n'ibindi bindi. Ni yawe TV, ngewe ndi Emi, icyo ngusaba nyine no gukanda subscribe. Reka nangire ngo ikaze pastor. Murakoze cyane. Ndanezerewe, Imana ibahe umugisha. Umeze neza? Ndashima Imana n'ukuri rwose. Wambaye neza. Urakoze cyane, n'imbabazi z'Imana n'ubuntu bw'Imana. Nari narifuje guhura nawe cyangwa nuko twaganira, ni byinshi byagiye bikuvugwaho. Ndagira ngo kubatumirwa ku bantu batureba, wivuga amazina ubundi rwose twanzike twiganirire. Mazina nitwa ry'ababyeyi banyise ni Niyonzima. Maze gukura nkabatizwa ni Jean Claude. Ni Jean Claude. Hanyuma rero nyuma yaho umuhamagaro mu mpano z'Imana itanga nimikiwe kuba pastor. Murakoze cyane. Yes, abapasiteri benshi bajya kubahare, bajya numva ubuhamya bwabo bavuga ati ngewe nabaye mu muhanda, ngewe nabayeho mu buzima bubi. Hari abavukira mu miryango myiza ariko bitewe na situation bagiye bacamo, ugasanga ngo Imana ibasanzeho bari mu buzima butari bwiza, mu buzima bw'umudamararo. Wowe Imana yaba yaragukuye hihi, byagenze gute kugira ngo wimukwe? Abimana yasanze mu muhanda ntabwo yabasanze mu muhanda, ahubwo kuko mu muhanda siho bavukiye. Kereka bavuze ko bavukiye mu muhanda, ariko baravukiye mu muhanda nabwo imodoka zaba zarabagonze batakihumeka umwuka w'abazima. Ahubwo iyo bavuga ati Imana yasanze munsi y'iteme ry'umuhanda cyangwa munsi y'umuhanda, kuko mu muhanda habamo imodoka, habamo amamoto, habamo ibikamyo, habamo ibiki. Ntabwo umuntu rero yaryama mu muhanda ngo avuge ngo Imana yamusanze mu muhanda. Kereka avuze ngo nari ndyamye mu muhanda imodoka igiye kunkandagira, hanyuma Imana insangayo irankiza. Ariko nyirango ubwo yabaga munsi y'umuhanda, ubene uwo nguwo Imana yamusanze munsi y'umuhanda muri kanevu cyangwa munsi y'iteme. Ubwo yabaga mu iteme, kubera yuko mu muhanda ntabwo mu muhanda ntabwo ari byo rwose. Ariko nabyo nibyo gushimira Imana bw'Imana yamukuye mu muhanda, yamukuye munsi y'umuhanda. Uwari we wese Imana ishimwe cyane ko yaba yaravuye mu muhanda. Yewe ntabwo yankuye mu muhanda, ko navuze ngo umuntu ajya avuga ngo navuye kuruta uko yavuga ngo mu muhanda. Mu muhanda haba byinshi. Sinzi niba n'umuntu wakubwiye ko yavuye mu muhanda. Ni benshi ujye ubabona, ba Pastor Theogene Imana yagiye bafashiriza aho hantu, baraza abapapa bitangaza nuko byagenze, n'abandi benshi nashatse kurondora. Mu muhanda rero haba ibintu byinshi. Umuntu ashobora kwirirwa mu muhanda reka gataha mu rugo. Umuntu ashobora kuva mu rugo akanyura mu muhanda, akaba mu muhanda, ari mayibobo mu muhanda, ari mayibobo. Ari mayibobo. Byo byose ntabwo abarara mu muhanda, ahubwo abarara munsi y'umuhanda cyangwa munsi y'iteme. Kurumva ibyo byose nabyo nibyo gushima Imana. Pastor Theogene ndamuzi n'umukozi w'Imana, Imana imuhe umugisha. Kuko agerageza no kwaplika aho Imana yamukuye, ibyo yabagamo, ababibamo, agerageza kubafasha no kubereka ubuzima bw'iyobokamana, no kubereka sinibyo gusa, agerageza no kubaha ibifatika.
Pstr Theogene nge ntabwo nziranye nawe ariko uko mbitega amatwi uko ntega amatwi mbibonesha amaso kuri za social media channels Pstr Theogene n'umukozi w'Imana. Yes, wowe nari nkubaje ya byumvishe kandi nawe ni umuntu dukurikira. Nari nkubajije ngo wowe Imana yagusanze mu mavuta, yagusanze mu wowe nihe Imana yagukuye kugira ngo buri mu murimo w'Imana uyu munsi? Jewe ntabwo nabaye mayibobo. Yego. Ntabwo yansanze muri mayibobo cyangwa mu munsi y'umuhanda cyangwa insange munsi y'umuhanda. Imana yankuye mu ruzi. Imana yagukuye mu ruzi? Yankuye mu ruzi. Mu ruhe ruzi? Mu Kagera. Nyabarongo yimaze guhura n'Akanyaru byitwa Akagera. Buriya ni wambuka igahanga buri uciye igahanga ujya mu Bugesera. Ntabwo wambuka Nyabarongo ahubwo wambuka Akagera. Buriya yuko ku giti cy'inyoni ujya ku Ruyenzi ni Nyabarongo. Ariko iyo umanutse pfo za Butamwa hihurira na ahantu bita hari ahantu bita ku Kibungo ni mu murenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera. So umurenge wa Ntarama na Butamwa ni mu karere ka Nyarugenge. Ubwo ngira ngo ni mu murenge wa Mageragere ngire ngo hari aho bihurira Nyabarongo n'Akanyaru hari aho bihurira. Ubwo icyo gihe bita byitwa Akagera. None Akagera kagatemba kakanyura hariya ku muhanda ku kiraro cya Gahanga kijya Bugesera byitwa Akagera kakamanuka kakagenda kakagwa mu ruzi bita Uruvubu. Iyo kageze mu ruzi rero bita Ruvubu rwo muri Tanzania. Ku Rusumo buri iyo umuntu yambutse umupaka wa Rusumo ajya Tanzania buri aba yambutse uruzi bita Uruvubu. Akagera kaba kamaze guhura na Ruvubu bikitwa uruzi rwitwa Ruvubu igatemba ikagenda no muri Tanganyika no muri Mediterane. Rero nabonye imbaraga z'Imana, nabonye gukora kw'Imana. Ntabwo nari nkijijwe. Ndagira ngo subize ikisubizo. Harabona abonye biyamamura kuri za channel za Yawe TV yanyu. Abantu b'Abatanzania ngo yataye umugore wese ko harabarwaniraga inyamirambo mu nsengero zitanubakitse zitaragize gute birirwa no mutubari banywa amayoga n'ibikiri byose za Bishenyi n'ahandi bitwa karaba pasteur. Murakitwa pasteur akajya mu tubari akajya kwikopesha inzoga kabiki ariko yarangiza akajya ku macano ngo abagore baryaye bagiye Tanzania badivorosheje bagihozo kandi birirwa mu tubari za Bishenyi n'ahandi hose. So urumva rero bene nabo kwitondera ahubwo jewe nari umupagani. Reka tuvuge ko nari umupagani. Uyu munsi wa none na icyo gihe nari umupagani. Ariko muri ubwo bupagani bwanjye nari fite ubumuntu. Noneho bwa umuntu nari fite nyuma mpura isi irakaranga rero harya ni Emi isi irakaranga. Rero reka mbwire ingurukizi zose uwisi itaraterura iyi si guteruye uriyoroshya. Iyo wiremereje igutura muri Nyabarongo. Icyo nicyo gisubizo natanga. Iyi si guteruye nuvuga ngo iyi si guteruye ugerageza kwiyoroshya kuko iyo wikakaje ukikomeza cyane iragufatika gutura muri Nyabarongo. Rero nyuma yaho nagize ikibazo toroma, nafite icyo bita toroma. Ariko uzi kuba wagira abantu barenga 120 ingahe 300 bakwishyuza amafaranga. Icyo kintu cyumva neza. Wishyuzwa bosi sidahembwa tuzahembwa ryari bosi ibi nibi bosi ibi nibi bosi ibi nibi. So nuvuga ngo toroma icyo gihe kuko na leta icyo gihe ntiyagufunga leta igufunze yabikugiriye neza wabugize ikiruhuko. Wenda tukiraho usari kuba nguciye mu ijambo akazi wakoraga katumaga abantu barenga 300 bakwishyuza ni kazi bwoko ki? Nari fite company ikora amasuku ya cleaning services mu bigo bitandukanye mu gihugu hirya no hino. Urumva Kibunga abakozi, Nyagatare abakozi, Gatsiba abakozi, mu bitaro byangaramba abakozi, bitaro bya za Bushenge, za Kibogora, za Gihundwe, muri Kigali muri za ministeri, mu gukora mu mihanda, gukora ubustani bwo mu mihanda ibiki byose hirya no hino mu ntara mu turere, gutsindira amasoko y'uturere dutandukanye n'amahopitalo atandukanye n'ibiro by'uturere n'ibigo bya leta bimwe na bimwe aho hose aba harimo abakozi bakora isuku. Rero deni mu nyuma
amafaranga umuntu yaje kugira gutya akura amafaranga kuri konti. Umuntu bwoko ki? Oya ibyo tubyihorere kuko ibyo nzabivuga ndi kumwe n'umupasiteri witwa Joel niba ari papa bitangaza ariko kuba ataragukorera igitangaza yime kubera iki kari papa bitangaza akaba ataragukorera igitangaza. Buriya Uwiteka namukoresha zabinkorera. Kubera iki uwo muntu udashatse kumuvuga? Reka twikomereze umbajije aho navuye. Wamujije aho Imana yankuye. Nyuma yaho rero nyuma yo kubura amafaranga yo kubura ubwo butunzi bwanjye nafashe inzira nerekeza Tanzania ngiye kuraguza. Muri kwa kuraguza ndagira ngo sobanure Pastor Joel azajya reka guca ku ruhande kandi azajya agira n'indero yo kuvugira ku macano ko buriya nabyo genda ndamuvuza izina noneho kandi aka kantu gakuremo ubwire Pastor Joel witwa papa bitangaza uti Pastor muzima ajya kwivuruguta mu byondo nk'ingurube. Cyo ni kimwe cyo kintu cyumvise neza ndiko cyumva icyo kintu mwagifashe neza na cameraman yagifashe azaze twicarane kuri kamera jewe ndamutumiye twicarane ajya reka kuvugira abantu mu matamatama Pastor Joel papa bitangaza aravuga ngo buragasiga umugore mbagiye muri Tanzania kuraguza utarari wagaramye agira ngo ijuru riri hafi wabyumvise neza ndiko byumva utarani wagaramye agira ngo ijuru riri hafi rero kuba naragiye Tanzania hari ikimana yashakaga kuri jewe. Yego. Urabyumva ndibwira ko Joel arimo arabyitega amatwi arabyumva neza. Ariko nahombye kuba mutamutumiye ngaze duhuriye kuri iki kiganiro. Hari igihe tuzabahuza muri babiri. Ikindi gushinja umugore ugifite umugabo. Nabakosa. Kuba yaravuze ngo gihozo n'umusambanyi ngo yatwaye umugabo w'abandi. Kuba yararebye za social media byonyira kumva ko ari icyaha cyabayeho kuko mwebwe namwe murabizi ko mubwirwa amakuru ariko ntabwo mujya ku nkuru nyirizina ngo muyifate neza kamiri muyikamirike neza ako niyo mpamvu naje kukureba kuba rero jewe yaravuze ngo nataye umugore njya Tanzania ngo ni papa bitangaza ngo ni biki buriya n'ubwenge discipline mu murimo w'Imana buriya n'ubwenge discipline ntabwo ari discipline ntabwo ari ukugaragaza nta kinyabupfura kimurimo no kuba yaragiye kwivuruguta mu byondo ngo arimo ngo yirukanye rugagi mana nirukanye rugagi mana nirukanye sarongo ntabwo ndimo ndavuga bitarabaye kuri Afrima Magazine we yabikoreye urabyumva neza ntabwo rero umugabo w'umugore nk'uri yayicarika kuri kamera ajya mu byondo akivuruguta mu byondo atinyuka avuge abantu afate Pstr Claude gihe uyunguye ngo yagiye ngo Tanzania ngo yataye umugore ngo ajya Tanzania bikini no reka avuge ko nari nkiri umupagani nari ntaranakizwa ariko wagiye ibyo wavuze wagiye no nagiye kandi nabyivugiye yabikuye kuri social media noneho nanjye musubirije kuri social media urabyumva neza kuko njye sinca ku ruhande mvuga ikintu nzasubiramo so urumva rero akwiye kugira imvugo y'ubukozi bw'ubumana umupasteri agomba kugira indanga gaciro imuranga agomba kugira amagambo meza isi yose ubisi nanjye ibyo nibwo ndavuga isi yose rimwe nanyitegera ikindi cya kabiri Gihozo yaravuze ngo Gihozo yatwaye umugabo w'abandi nka pasteri muzima yakaba yarishakiye Gihozo ubwe bakaganira akamubwira pastor akamubwira mukozi w'Imana evangeliste Gihozo kuri umukozi w'Imana muri ADPR karugera hari Gikondo urumuvuga kuko Gihozo reka mvuga ubutumwa Gihozo yaravuze muri iki gihugu no hanze Joel ntabwo aravuga aho Gihozo yageze Joel ntaranagera kandi mbivuze ukuri ndi serious nshingiye ku buhamya bwa buri muntu wese ngenda mbukurikiranya Gihozo rero habakukira yaravuze ngo wa mwanzi wanjye we winyishima hejuru ningwa nzabyuka cyo kintu cyumvise neza wa mwanzi wanjye we winyishima hejuru ningwa nzabyuka woni habakuki wabivuze nzahagarara ku munara wanjye ndindire ntegereze numva ikimana imbwira nuvuga ngo rero abantu bakwiye guhagarara ku munara bagategereza bakumva ikimana ibabwira ntabwo umuntu akwiye guca imanza kuko twebwe ntabwo turi abacamanza icyambere twebwe Paulo yaravuze ngo urinde wo ucira urubanza mwene so ucira imanza mwene so nawe utazazicibwa yego uyu munsi wa none ntabwo nshobora kujya hagiye ngo nshibanza nshira umuntu rubanza yego shereka urukiko ubwarwo nirwo rucira umuntu rubanza
kuko urukiko rufite ibimenyetso rushingiraho cyambere Gihozo afite umugabo w'isezerano uriya mudamu uvuga ngo Gihozo yamutwaye umugabo nawe afite yitwa Mama Vanessa ni Violeta ni Mama Vanessa ni nde tuzi Mama Vanessa okay ubwo ni Mama Vanessa ntabwo mbizi nawe afite umugabo w'isezerano bose nta numwe uratandukana n'uwundi mu buryo bwemewe n'amategeko ari Gihozo ntaradivorsa mu buryo bw'amategeko ari uriya mudamu ntaradivorsa mu buryo bw'amategeko rero kugira ngo ushinje uri pastor nka Joel uhagarare ushinje umuntu ngo yatwaye umugabo w'abandi nurangiza umucire hiteka icyo kintu ntabwo ari cyo pastor tukiraho wavuze yuko wagiye Tanzania wagiye ugiye kuraguza kubera iki giye nari ngiye umuntu yari yarambwiye ngo Tanzania ahantu bita Sumbawanga hari abantu bashobora kugaruza ubutunzi bwaragiye so nari ngiye gushaka rero ko ubutunzi bwagaruka Yoweri rero reka agiye mwihera makuru neza areke ave mu bintu bye ngo umuntu baragurutse ngo yataye umugore ngo yatandukanye n'umugore ngo agiye Tanzania ariko reka babwira pastor ubana n'umugore wowe ubana n'umugore kandi si ububwiye giye na divorceje 2014 ariko sije wasabye divorce nta nubwo nanayishakaga divorce si ikintu divorce si ibyishimo ni urupfu reka mvuge ngo ni urupfu nuko umuntu batamurenzaho igitaka ariko divorce ntabwo ari ikintu wadiforosheje kubera rero Joel uzamubwire ngo kuba wabukicarana n'umugore bikemera ujye ubishimira Imana ugireka kwiyita kuri umukiranutsi ujye ubishimira n'imbabazi z'Imana si ku bwa Joel si ku bw'umugore we nuvuga ngo abantu bakwiye kubaka ni byiza kububatse Imana ishimwe ibyambayeho ntibikabe ku muntu wari we wese nicyo kintu nifuza ku muntu yes urakoze cyane ibyabaye ku bandi badivorosheje ntabwo twifuza ngo bizabe no ku bandi kuko divorce si ishema sa gaciro sindirimba umuntu yaririmba ngo ayinezererwe ayibwira abana ayibwira inshuti ayibwira abavandimwe iragatsindwa n'Imana so kwera yuko utakaza byinshi muri divorce yego uzi kubona umuntu witaga shushu Sherry darling, my wife, my honey, my sister, my heaven, utuntu muhagaze mu rukiko imbere y'umucamanza mubwirana amagambo ubwo akavuga ngo wari kumuni nanibeshe nabaye umusazi byari byagenze gute ibintu nk'ibyo rero reka mbwire uhagaze yirinde atagwa Paulo niko yavuze ngo yewe uhagaze we uramenye uti wirinde ntugwe rero mbwire abo bose bavuga urwangezeho ntiruzagire kuri Joel yes urakoze cyane urwageze kuri abo pastor b'abaposo abavuga ntiruzagire kuri Joel ahubwo akwiye gusenga Imana akavuga ngo Mana umwuka wa divorce tukubite tuwangize tugire ibintu nk'ibyo ntabwo rero akwiye kujya kuri cano ngo ajye gufata abantu abandagaze ikindi naragiza ngo yita umukiranutsi ngo ndumukiranutsi ngo nutaburahamu ngo Aburahamu yaryamanye n'umuja je sindaryamana n'umuja Dawidi yaryamanye n'uwa Mukawuriya je sindaryamana na kanaka Petero yaciye amatwi je sindaca amatwi ubuse koko mwokagira Imana numukiranutsi ate Petero Imana Yesu yamuhamagaye ari umurobyi w'amafi arangije amubwira ngo Petero nzakugira umurobyi w'abantu cyo kintu cyumvise neza arangije iyo dusomye Mateo 16:17 arangije Yesu abwira Petero aramubwira ngo Petero iyo mugenda abantu mwumva banyita ndi urabyumva neza bamwurize Zeburi abandi uri kanaka abandi baturiye Eliya abandi baturiye Musa hanyuma warangije arabaza ati mwebwe se munyita nde cyo kiba cyumvise neza rero mbwira umuntu wita umukiranutsi Prophet Joel yavugiye ku isezerano TV n'isezerano ngomba kurivugiraho kuko niho yavugiye ibyo bintu yaravuze ngo niwe mukiranutsi kwisi ntawe ni mukiranutsi ubaho icyo kintu rero narabasore nk'abanyamakuru ntimugashigikire ikinyoma mujye mushake kuko ibyo byose usoma Bibiliya uri umukristo nturi umupagani iyo umuntu akubwiye ngo niwe mukiranutsi wa mbere kwisi aruta Aburahamu aruta Petero wagendanye na Yesu Petero yakoze ibitangaza aruta Dawidi Imana yari ivugiye ubwayo iravuga ngo kuva mu bami abakubanjirije n'abazaguheruka nta mukiranutsi sindigera mbona umukiranutsi nka Dawidi cyo kintu cyumvise neza Imana ibwira Dawidi ngo mubakubanjirije abami bakubanjirije n'abazaguheruka nta mukiranutsi numwe
nzigera mbona umeze nkawe. Yes pastor, ndagira ngo nge nkwibarize iki kibazo kimeze gutya. Abakozi b'Imana muri uno munsi cyangwa kuri no misi ya none ku kintu kijyanye n'imbuga nkoranyambaga niho hantu muri gusenyanira. Ntago mwaba muri gusenya umurimo w'Imana bitewe n'amagambo mugenda mubwirana. Kadusome ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Niho nshaka kugira ngo tugendere kandi ubwo gende ubwo giye kuko urumva biravuga ngo ibyabereye mu rwihisho bizajya kumugaragara, ibyabereye ku karubanda bisubirizwa ku karubanda. Urumva iyo umuntu atinyuka ngo niwe mukiranutsi wa mbere ku isi, yarangiza akavuga ngo umugabo yataye umugore ajya Tanzania, je sinataye umugore. Sinataye umugore kandi ikiniye Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 10 umurongo waho wa 10 haravuze ngo umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura, ariko jeweho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse ngo zibone bwinshi. Nije mwungeri w'intama, nije mwungeri mwiza, umwungeri mwiza apfira intama ze, ariko uragirira ibihembo utari umwungeri mwiza, utari umwungeri bwite kandi n'intama atarize, iyo abonye isega rije asiga intama agahunga, isega rikazifata rikazitatanya kuko ari uw'ibihembo, arahunga ntiyite ku ntama. Nije mwungeri mwiza kandi menya izanjye zikamenya, nk'uko data amenya nanjye nkamumenya, kandi mfira intama zanjye. Mfite n'izindi ntama zitari izo muri urwo, zitari bwagere mu rugo. Nuvuga ngo Yesu afite n'izindi ntama zikiri hanze y'urugo. Umujura rero ninde, uwica ninde? Icyo rero kukubwira rero sasa, Yesu yaravuze ngo niwe mwungeri mwiza, niwe mwungeri w'intama. Amenya intama ziwe. Iyo avuze intama ziramwumva, n'intama zavuga akazumva. Uyu munsi wa none rero ndagira ngo ntangaze ku mugaragaro ngo umuntu wiyita agatinyuka ngo arusha Aburahamu gukiranuka, Bibiliya iravuga ngo muri wowe ni mu rubyaro rwo mu isi rwose ruzahererwa umugisha. Itangiro 12 umurongo wa 2 2 3 nzogeza izina, Imana yabwiye Aburahamu ngo nzogeza izina ryawe, nzaguha umugisha, uzaba umugisha, ukwifurije umugisha wese azahabwa umugisha, uzakuvuma wese nzamuvuma, kandi muri wowe nimwe amahanga yo mu isi yose azahererwa umugisha. None uzambarize Pastor Joel, we nuwo mu mahanga yahe? Nuwo mu ihanga ryane? Avuka kwande? Akomoka kwande? Nuwo mu rubyaro rwande? Pastor Joel nagara umukozi yiwe atari Imana ya Abrahamu. Pastor Joel kabazo uzakamubaza. Yes, nicyo nkubaza wenda nkaye nk'umukozi w'Imana, kugira ngo umuntu abe umukozi w'Imana bica mu zihe nzira? Ese Pastor Joel ntagara umukozi w'Imana? Ntabwo navuga ngo si umukozi w'Imana kuko sinamwimitse. Sinamwimitse, gusa hari Imana nyinshi. Imana ni nyinshi. Koje iyo umuntu yamaze kuvuga ngo arusha ubukiranutsi Aburahamu, banumva ko afite izindi Imana. Iyo umuntu amaze kumva ko arusha Dawidi gukiranuka, banumva ko afite izindi Imana asenga. Iyo umuntu avuga ngo arusha Petero gukiranuka, ubutumwa bwiza bwa Matayo 16, ndagira ngo tugendane n'ibyanditswe. Matayo 16 haratubwiye ngo 16 17 haravuze ngo reka duhere 13 tugere 18. Matayo 16:15 arababaza ati, ariko mwebwe ubwanyu mugira ngo ndinde? Simoni Petero aramusubiza ati, uri Kristo umwami w'Imana ihoraho. 17 Yesu aramusubiza ati, urahirwa Simoni wa Yona, kuko umubiri n'amaraso atari byo byabiguhishuriye, ahubwo ni data wo mu ijuru. Nanjye ndakubwira nti uri Petero, kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare, kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Nzaguha imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe mu ijuru, n'icyo uzahambura mu isi kizaba gihamburuwe mu ijuru. Maze yihanangiriza abigishwa ngo batagira uwo babwira ko ari we Kristo Yesu. Icyo kintu cyumvise neza. None se uzambarize Pastor Joel,
niba temera Petero niba avuga karusha ubukiranutsi Petero ko Petero dusanze ari we muntu wubakiweho itorero ko Petero dusanzwe ari we muntu hawe imfunguzo zo mu ijuru no mu isi we ubwo yemera nde ako pastor reka nkubaza we na Pastor Joel nta kibazo mushobora kuba mufitanye muri uyu murimo ntacyo kuri kose ntacyo kuko je nuko yavuze ngo niwe mukiranutsi wa mbere kwisi aruta Aburahamu gukiranuka aruta Petero gukiranuka arusha Dawidi gukiranuka kandi abo bose nkubwire na abantu bose Imana yavuzeho urabyumva neza ubu rero we uzamutumire twicaranire turi babiri afate anzaniye Bibiliya yiwe yemera irimo gukiranuka kwiwe yawe yaranditse hanyuma nanjye fate Bibiliya ariyo Bibiliya yera dore ngiye ibyo bintu rero twicare tujye muri deba dusome Bibiliya twinjiye muri Bibiliya turebe gukiranuka turebe ninde turebe umukristo ni muntu ki turebe umuhanuzi umuntu umeze ute kuko avuga ko ari umuhanuzi ari papa bitangaza ari we muhanuzi wa mbere kandi ikindi ari we mukiranutsi wa mbere kwisi ibyo bintu rero reka ngwize ukuri nanjye uri imbere yawe sindi umukiranutsi giye vugisha ukuri abandi bakuri kamera ntabwo ni umukiranutsi kuko n'umukozi mu rugo ashobora kuba yakoza akantu gato nkavuga ngo ariko ni kandi zakwirukana urabyumva urumva mbivuze ntari nagize kubera utuntu nabwiye umukozi nti korutu atatukoze ni kandi imikorere yawe kandi zakwirukana ariko urumva icyo gihe nshobora kuba nagiye ahantu n'urugero ndimo ndatanga rero umuntu nta muntu uvuga ngo ndi umukiranutsi ndusha Aburahamu gukiranuka Lazaro amaze gupfa wasabirizaga ku mbuga y'umukire Lazaro amaze gupfa yagiye mu gituza cya Aburahamu Bibiliya ikitubwira ubwo wavuze ko ari umukiranutsi azaza asobanura atange nawe seve ziwe z'uburyo abyumva hanyuma umukira amaze gupfa aragenda ajya muri Gehenomu umuriro uramutwika umuriro umaze kumutwika nuko yabonaga Aburahamu hakurya hanyuma Lazaro ari mu gituza cya Aburahamu arangije avuga ngo sobakuruza Aburahamu ndakwinginze ohereza Lazaro aje abikinoki mu mazi ankoze ku munwa kuko ndimo ndashya nakongotse ndimo ndashya numva Aburahamu aramubwira ngo Lazaro wagombaga kumwibuka akiri kwisi igihe utamuhereye agaciro kwisi niyo yaza ntibyakunda arangira amuvuga ngo mbabarira wohereza Lazaro kwisi agende aburire bene mama na data aburire umuryango wanjye utazapfurwa mpfuye Aburahamu aramubwira tuvure nkubwire niba tumvira abahanuzi niyo Lazaro yazuka ntibamwumvira rero uyu munsi nshaka kuvuga ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa ko bitazabura kuba ibyo twiringira ko bigomba kuba rero ngewe nizera ntashidikanya ko nta umukiranutsi uyu munsi wa none nta mukiranutsi uri hano kwisi ubu tuvugana duharanira gukiranuka turwanira gukiranuka duhora twezwa buri munsi umuririmbyi yaravuze ngo nezwa buri munsi ndareba ngacubura navuga ngacubura ndatekereza ngacumura ibiducumuza ni byinshi rero nta mukiranutsi ubaho ahubwo tuharanira gukiranuka kugira ngo tuzaharanire kugira mu bwami bw'Imana Bibiliya yavuga neza urwa mbere rwa Yohana yaranditse aravuga ngo uvuga ko nta cyaha akora abayisi Imana nyakinyoma urabyumva neza udakunda mwene se yabonye ntashobora gukunda udakunda mwene se yabonye ntashobora gukunda Imana atararebesha amaso yiwe rero bavandimwe dukundane tugira urukundo abakozi b'Imana tukwiye kuvuga nk'abakozi b'Imana tugahagarara muri ide tugahagarara mu ijambo tukavugira mu ijambo tukagendera mu ijambo kuko icyo nicyo cyonyine ubwami guhanura bizahagarara kuririmba bizahagarara imirimo yose izahagarara ariko urukundo rw'Imana n'ijambo ryayo ibyo byonyine bizahuraho none pastor ubaha nago byaba ari muri bya bihe bya nyuma ijambo ry'Imana rivuga ngo mu minsi ya nyuma abiyitirira izina ry'Imana bazaza ari benshi abavuga ko ninge natumwe n'Imana abahanuzi bazaba benshi abavuga byinshi bazaba benshi ubu ko mutangiye gushwanira mu murimo w'Imana muri abakozi b'Imana abakristo muyoboye bazamenya gutuvuga iby'ukuri n'utavuga iby'ukuri nakubwiye ngo Imana ni nyinshi nigeze kujya kubwiriza igiterane muri Tanzania umuntu umwe arambwira ati rero inabidi useme Yesu kuzidi kusema Mungu wabyumvise neza abanyarwanda mukunda kubwiriza muvuga ngo Imana ushyire wibande kuri Yesu cyane kuruta uko wavuga Imana kuko abantu bafite Imana nyinshi muri Tanzania wabyumvise neza rero n'abantu bagize Imana nyinshi kuruta uko bagira Yesu urabyumva neza kuko umuntu abasha kuvuga ngo ndi umukiranutsi kurusha Aburahamu
sokuruzaho kwizera ndi umukiranutsi kurusha Dawidi wishe Goliyati abajenerali bari bananiwe Goliyati umwami Sawuli akavuga ngo uzica Goliyati nzamushingira umukobwa wanjye Mikali urabyumva neza hanyuma Petero twabonye yuko Yesu yamubwiye ngo nzubaka itorero ku rutare Peter urutare nzubaka itorero ku rutare n'amarembo y'ikuzimu ntazarushobora kandi nzaguha imfunguzo zifungura mu ijuru no mu isi icyo kintu bacyumvise neza Emi rero ndifuza yuko tuba abakristo kuruta uko twitwa title ba papa bitangaza ndi umuhanuzi nta muntu wita umuhanuzi ntibazakubeshye nta muhanuzi wita umuhanuzi ngo ndi prophet prophet Profete yakugera imbere akahava imbere ataguhesheje imodoka nta minsi 3 ine yashira udafite intuza Imana yakoze igitangaza no kuvuga ngo nabo mura nabo bose ni ba fake reka nkubwire ntabwo nabita fake sishaka kubita fake giye ahubwo ndashaka kukubwira ngo nta muntu wita umuhanuzi ngo ndi umuhanuzi do umuhanuzi utavanze dore nguyu kameramani mu kamere Profete wamubonye Profete ni Bibiliya ijambo ry'Imana aha harimo ubutunzi bwawe harimo kwagura televiziyo ya Yawe TV ikazitwa televiziyo mpuzamahanga rwose nubu nica no mpuzamahanga isi yose irayimurikira ariko ushobora kugira TV nka za TV 1 za Isango Star za TV za ntuze nyinshi televiziyo iri ntuze so rero ushobora kuvuga ikintu ku muntu hamusengera avuga nti Imana izagukora ikintu kiniki ico giye cyasohoye aravuga yo Pstr Claude uri umuhanuzi w'Imana babyumvise neza ariko je sinita umuhanuzi kuko jewe ntabwo ndi umuhanuzi ntabwo nakita umuhanuzi umuhanuzi ni Bibiliya ijambo ry'Imana ubu nibwo buhanuzi butavanze yes Pastor urakoze ku bintu byinshi ariko ku bantu bari buze gukurikirana kino kiganiro ndasaba Imana yo mwijuru ime kumfasha nzabahuze wowe na Pastor nta kibazo jewe Joel gusa ikintu nzabisabira ni kimwe nimuzatongane oya nta gutotongana kubera yuko ibi bintu abantu muba mubwira n'abantu benshi kandi bakeneye kumva ijambo ry'Imana abenshi baravuga yuko ninge muhanuzi abavuga inkora ibitangaza akavuga ati ndahanura ndagusengera bigaba nkubwira ikintu kimwe yewe Imana nyuma yuko mvuye iyo ngiyo je nahuye n'Imana muri Tanzania nari ngiye Tanzania icyo gihe nari ngiye Tanzania gucisha numvise ijwi ry'Imana ribwira niyo nzima Claude nturi umwicanyi uro gukiza imitima y'abantu uwo muntu ugiye kumuroga gupfa oya nari giye gucisha buri iyo ucisha hari imiti baguha urabyumva neza iyo ukura umuntu imiti ishobora gukura umuntu iwe ikamujyana ahandi hantu nuvuga ngo ibintu yarafite akaba yabisubiza akabikugarurira so urumva nibwo buryo nari ngiyemo bona numvise nari namaze mu matwi yanjye namaze kumva yuko sumba wanga bazangarurira ubutunzi bwanjye bwose bwagiye urabyumva neza muri izo nzira nari ngiyemo mu yandi magambo ijwi ry'Imana rihura nanjye ndashaka gusobanura abantu bose babonye Pastor Joel avuga ngo warugiye ngo wahagaze ngaravuga ngo nagiye Tanzania ngo nataye umugore uratandukanye n'umugore ngo biki Imana imufashe ntazatandukane n'uriya mugore bicarana kuri kamera none Pastor wenda tugana ku musozo kandi namusengera rwose Imana imufashe yaravuze ngo tuzagenda dusengera nta mavuta yiyo nshaka nta n'ikiganza cye nshaka kuko ikiganza kitemera Aburahamu se so mukozi w'Imana so abanza wumve nta kiganza cya Yoheri shaka andambikaho nta kiganza cya Yoheri ikiganza kitemera Aburahamu se wa Isaka na Yakobo urabyumva neza kuko namaze gusobanukirwa neza dore hano itangiro hano 12 hambwiye neza ko impamvu nakubwiye ngo hari Imana nyinshi wabyumvise neza hari Imana nyinshi namaze gusobanukirwa neza ko nkimara kumva ko yavuze ko ari we mukiranutsi atemera Aburahamu arusha Aburahamu gukiranuka ko atari umukiranutsi nka Aburahamu amurusha ko arusha Dawidi gukiranuka ko arusha Petero gukiranuka dore uko Imana yabwiye Aburahamu yaramu 12 tangiro 12 umurongo wa mbere Uwiteka yohereza Aburahamu ikarani Uwiteka ategeka Aburahamu ati va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzabe umugisha kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha kandi uzakuvuma nzamuvuma kandi muri wowe nimwo imiryango yose yo mu isi izahererwa umugisha Aburahamu aragenda nk'uko Uwiteka yamutegetse
amen. Amen. Yes, pastor. So noneho ndavuga nti umuntu utemera Abrahamu, Isaka na Yakobo, ubwo urumva uwo muntu yandambika ikiganza byagenze bite? Yes. Umuntu utemera Dawidi, kandi Imana yaravuze ngo mubakira ngo mubami babanjirije Dawidi n'abazamuheruka nta mukiranutsi waboneka nka Dawidi. Imana Yesu abwira Petero, aramubwira ngo Petero, kuri wowe nzakubaka itorero n'amarembo y'ikuzimu ntazarishobora, nzaguha imfunguzo zikingura mu ijuru no mu isi. None se ubwo utemera abo bantu yandambika ibiganza gute? Yes, pastor, urakoze cyane kandi wakoze kwitabira ubutumire bwanjye. Nizere ko nundi butani nagutumira uzaza, ariko ndagira ngo ubwire abantu ese ushumbira ihe torero, ubarizwa muri ihe torero, abantu bagusanga hehe? Ubundi dusoze. Itorero ryanjye ryitwa Miracle Center, yego, ni Bugesera. Ni itorero registered muri RGB, ni itorero rifite ibyangombwa, ni itorero rifite ubutaka bunini hegitari inarenze rwose. Uzaza unayirebe nawe ubwo uzizire jewe, je ntabwo ndi ibintu byo mubyuka ngo ahundi bitangaza ngo ndibiki. No. Wabyumvise neza? Abantu ngende ifite adresse, ntabwo ndi sandresse. Ujye kwitira ngo ngira amatora mu mahanga, nta icyumba cy'amasengesho. Harabusanga ngo ufite amatora hanaha, nta n'icyumba cy'abantu batatu cy'amasengesho agira. Bene abo reka babwire ngo abakristo bashishoze barebe neza. Bene abo nibo bita ngo ni bapapa bitangaza baki, ntabwo ari byo. Dukwiye kuba abakristo bafite ukuri. Bibiliya iravuga ngo niba mwarasogongeye mukumva ko uwo mwami Yesu agira neza ni mumwiyongeze. So dukwiye gusogongera kuri Kristo Yesu, tukamenya ko Yesu yapfuye akazuka, tukamenya ko yatsinze urupfu na kuzimu. Ibyo Yesu Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yohana 13:14-13, Yesu yaravuze ngo nimwizera, nimunyizera, mukizera imirimo nkora, mwe muzakora ibitangaza biruta ibyo jewe nakoze. Nuvuga ngo tuzakora ibitangaza biruta ibyo Yesu yakoze mu gihe tuzaba tumwizeye. Rero utizeye uwo mwana, utari muri uwo mwana, utari muri Yesu, utari muri Kristo Yesu, ntabwo Yesu ari umunwa, ntabwo Yesu ari Yesu w'umunwa, ntabwo ari Yesu wo kuvuga amagambo gusa, ntabwo ari Yesu wo gusebanya gusa, ntabwo ari Yesu wo kuvuga ibyo umuntu jewe bitandeba simbijyamo. Yes, pastor. Ubu n'igituma mvuze Yoweri nuko yankomyeho, yavuzeho kumvugaho. Rero reka mubwire ngo ajye yitonda, akwiye kurya umwungu agasiba ibamba. Yes, yakwiye kurya umwungu agasiba ibamba. Kuba jewe na divorceje nawe ashobora kuba yararwanaga n'umugore muri Nyamirambo mu rusengero. Icyo kintu cyumvise neza. Nashaka urusengero rwo kwitwa Gasowari Nyamirambo. Urabyumva neza? Rero ashobora kuba ndakubwire abantu bakwiye kujya bavuga make. Umunyarwanda yabyaye umwana mwitavuga uziga. Pastor Yoweri ukwiye kumukiranutsi nyakuri. Ntujye kuvuga ngo ntabwo wemera Abrahamu, ntiwemera Petero, ntiwemera Dawidi, maze itegeko shinga ry'igihugu bwacyo. Urabyumva neza? Uzi ko itegeko shinga rya Repubulika y'u Rwanda iyo umuyobozi arahiye avuga ngo Imana izabimfashemo, Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo. Uzi ko muri Amerika Joe Biden yarahiye akavuga ngo Imana izabimfashemo. Urabyumva neza? Isi yose iravuga ngo Imana izabimfashe mo. Imana tuyibona muri sogokuruza Abrahamu, niyo tangiro ryo kwizera, niyo twizereyemo, niyo twabonyemo Imana, niyo twabonyemo agakiza, niyo twabonyemo byose. Nukuvuga ngo muri Yesu niho dukirizwa. Nuvuga ngo agakiza ka Yesu niko kadufata. Ubutumwa bwiza bw'ubwami muri ndimo ndasoza ndaje soze. Ubutumwa bwiza bw'ubwami Matayo 24:14 ngo kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana buzigishwa mu isi yose nibwo imperuka izahera kwiza. Ubwo muzabona ikizira cy'umurimbuzi gihagaze ahera h'Imana, ubisoma byitondere. Rero hari ikizira cy'umurimbuzi gitagiye kujya gihagara kuri za social media, kitemera Imana, kitemera Imana. Ubwo muzabona abantu batemera Imana rurema. Imana yahamagaye Abrahamu na Isaka na Yakobo, Imana yahamagaye Dawidi yamuhamagaye mu ishyamba, ari mu ishyamba. Imana yahamagaye Petero, ari umurobyi. Petero arimo araroba, ava mu burobyi. Yesu aramubwira ngo Petero, nzaguhindura umurobyi w'abantu. Rero ndagira ngo Yawe TV ihindure abantu kuba abarobyi ba Kristo Yesu. Tubahindura abakozi b'Imana. Imana ibambera umugisha. Yewe mvuge nti divorce si nziza, ariko nanone kwicana si byiza. Kurutu umuntu aho kugira ngo umugabo akwice, divorce yabaho. Yes. Aho kugira ngo umugore akwice, divorce yabaho. Kuko nitegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda mu masezerano umugore n'umugabo bagirana, bababwira amasezerano basezerana, hanyuma bakababwira icyatuma batandukana, bakababwira n'imibanire myiza, uburyo babana neza, bakababwira mu gihe byakomeye byanze
uburyo bashobora gutandukanamo. Rero mbwira abantu ngo nta muntu ukwiye kujya ngo ndi umukiranutsi njya mukiranutsi wa mbere njya mukiranutsi wa kwisira mu ijuru kwisira mu ijuru. Oya, twese dukizwa buri munsi, twezwa buri munsi, twihana buri munsi. None tujya mu rusengero gukora iki? Kuki twagiye tuguma mu ngo zacu? Kuki tujya mu nyubako twubatse se twisi insengero? Hanyuma Paulo yaravuze ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera w'Imana, uhagaze yirinde atagwa. Bene data bashiki banjye rero muri kwisi yose mu ndeba munyihanganire, ushobora kuba navuze muri rangaje ukuntu hakagira umuntu utayumva neza, ariko ijambo twize twigiye twasomye twigiye ku birenge by'abatubanjirije, ababyeyi batwigishije, ababyeyi batureze mu isi y'umwuka, twemera Imana rurema yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose. Se umwami wacu Yesu Kristo, Imana Abrahamu yeme yamuhamagaye, Imana yahamagaye Yosefu, kuko Abrahamu akomoka mu rukiryo kwa Abrahamu. Rero twese twizera Imana. Nsabiye buri muntu wese kutavuga nabi mugenzi we. Ndifuza ko tuvuga Imana twamenye, tukavuga Kristo, tugasoma inyuguti za Bibiliya, tukazisobanura, tugasobanura gukora kw'Imana. Divorce nayo iremewe. Paulo yemeye divorce igihe byabaye ngombwa. Paulo yemera divorce. Yes, pastor, akoze Imana guhumugisha kandi nshimire buri muntu wese udukurikirana aho herereye hose. Reka nshimire wowe wabanye nanjye. Witeka. Yes, pastor, wakoze. Imana Yes, wakoze kandi Imana guhumugisha. Ndagerageza nshake kuntu mbahuza na Pastor Joel ndebe yuko mwaganira. Then sinasoza nabwiye abantu ngo murebe, mushakishe, mwinjire mu ijambo ry'Imana, mwisomere. Ntabwo twamenye uvuga ukuri n'utavuga ukuri. Imana ibahe umugisha. Iyi yawe TV. Utaranasoza ntabwo ndi mu kugira ngo ntabwo nkomveka abantu ngo bumve ukuri kwanje, ahubwo bumve ukuri icyo Bibiliya ivuga. Bamenye ngo Bibiliya niyo tugenderamo twese, niyo twizereramo. Ubuyobozi bwite bwa leta haraho nabonye iyo ari umusiramu afata korowani akarahira ngo Imana izabimfashe muzakora abaturage neza. Iyo ari umukristo afata Bibiliya akayirahiraho, cyangwa se ahandi afata idarapo ry'igihugu, kuko Bibiliya yemera idarapo ry'igihugu. Utemera ubutegetsi bwose buturuka ku Mana, kandi ntawe utwarira inkota ubusa. Hanyuma ngo utagandukira ubutegetsi bw'isi ntashobora kugandukira Imana atabonye. Bene data, Imana bampera umugisha. Telefone zanjye mushobora kunshaka ariko zibaningeho. Je nitego gusubiza umuntu wese uri bumbaze. Nta kibazo. Ni Prince 250 karindwi 82 51 15 97. Guteranya 250 karindwi 82 15 97. Ni Pstr Niyonzima Claude. Imana ibaha umugisha. Narinje gukura urujijo ku bantu Pastor Joel papa bitangaza yabashyizemo ngo nataye umugore njya Tanzania. Oya, ntabwo nataye umugore. Azaze kandi uzamuzane niba akeneye ukuri kose aze kuri kamera. Tubivugane kuri kamera yawe TV niho mushaka. Niba azi kwibyo avuga ari ukuri azaze kuri iyi kamera yawe TV twicarane isaha n'isaha. Imana ibaha umugisha. Mana ndagushimye mu izina rya Yesu. Uri mwiza, urerwa kiranuka. Turareba tugacumura, twavuga tugacumura, tugatekereza tugacumura. Tuzi neza yuko uri Imana y'imbabazi, ukunda imbabazi kuruta ibitambo. Ngwino bare na buri muntu wese, izina ry'Imana Yakobo rishyirwe hejuru. Ndagushimye Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo, wewe wabakuye Dawidi mu ishyamba ukamuhindura umwami. Wewe wabwiye Petero kuzamuha imfunguzo zo mu ijuru no mu isi, ukamubwira ngo uzubaka itoro ku rutare n'amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Nanjye mpagaze muri iryo jambo, mpagaze muri iryo terambere, mpagaze muri uwo mwuka. Imbaraga zawe Yesu izo wasigiye intumwa zawe, nanjye aho niho mpagaze. Mana, kubw'umurimo wawe rwanira itoro ryawe, rwanira abakozi bawe, hagara mu mbaraga zawe. Buri kintu cyose ikitavuga Imana gikubitwe hasi, imbaraga z'umwijima zikubitwe hasi, buri kikakaza cyose gikubitwe hasi. Dawidi aravuga ngo witeka rwana abandi, rwanya abandwanya, endigabano nini uhagurukiye ku ntabara. Mana, tabara umurimo wawe, tabara abakozi bawe, tabara ubwoko bwawe. Buri muntu ufite ikibazo, abarwayi bakire gukira, abafite ibibazo bakire gusubizwa mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amena. Shalom shalom. Ndakagaruka. Amen.